ndi bujyayo varize nayipakinze gahunda ari ukugenda mu rugo marayika aransanga ninjoro arambwira ngo uriya musore nubwo ugiye kumushaka ntabwo azigera areka inzoga kabiri ntabwo muzigera mukira kuko ubwo mu minsi yanjye ya mbere yo kwinjira mu rugo natangiranye no kubona umugabo utaha saa munani z'ijoro natangiranye no kubona umugabo wazinyweye koko wazinyweye wagira ngo yazirigisemo ana we namurebaga mu maso nkumva umutima mvuyemo nkumva ubwo baburanyishe ndangije ndamubaza marayika ndamubaza ngo none se hari mu nzozi ngo none se ko yanteye inda mbigenze arangije arambwira ngo mureka rero indaye abimbwira n'igitsure gikomeye ubwo urugo rwinjiyemo gutyo ariko ndwinjiyemo imana yambujije kurujyamo yambwiye nibyo nzahura nabyo ntangira kubona ibintu biteye ubwoba ku mugabo wanjye ntangira kubona ampinduka mu buryo natekerezaga iyo yabaga yanywe byabaga ari ibibazo ndabyibuka yigeze kuza asanga ndimo kurira sanga ndi kurira ndavuga se ubukoko basi wajye ugerageza ugataha kare se ubukoko biba bimeze bite arangije arambwira ngo mva nkubwire ngo niyo warirukarira n'amaraso ntabwo inzoga nayireka rwa rurimi rwambwiye ngo no kunyitangira nyitangira bari rwo rumbwira ngo nishaka ndire n'amaraso mukuri imibabaro nibwo yari itangiye kumbera mwarimu nibwo byari bitangiye umwana wanjye baramuhuma bamumuritse ibyo bigirwamana byabo mbese nago uko babikoze nibo babizi ikintu cyambabaje na mbese sinzi ubuzima bwanjye bw'urugo rwabaye umubabaro gusa nyine haza kamwe haza kandi byongera byigerekaho subiye inyuma gatoya urugo nubatse rwari urugo rw'umuruho kuko zaburi nshya Bakunze zaburi nshya turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndabifuriza amahoro y'imana ngo abane namwe njyewe nitwa Plaisir ndi kumwe n'umukozi w'imana umudamu cyangwa se umukobwa mwiza cyane nk'uko muramubona yambaye neza tugize umugisha wo kumusura hafi neza y'ahantu bari kuramya no guhimbaza imana ni hafi y'urusengero bivuze ngo turi buze kugira umugisha udasanzwe wo kubana nawe munyemerere tumwakire rero aratangira dusuhuza twibwire namara kutwibwira tuhita tuganira rwose tudatinze haleluya haleluya muraho neza abakunzi ba zaburi nshya muraho ndabashuhuje cyane yego imana ibahe umugisha amena nejejwe cyane no kuba ndi imbere yanyu yego nitwa Ingabire Esperance izina ry'ababyeyi ni mama teta ndi umukozi w'imana nsengera muri ADPR yego kanserege cya Kacyiru yego ndirimba muri korali yaho yitwa Integuza Integuza ndi umunyamashengesho yego nibindi uwiteka mfashije gukora ndabikora murakoze cyane twishimiye rero kubakira kuri zaburi nshya reka nakire umukozi w'imana turi kumwe agushyire imbere y'imana agusengere mana turagushimiye kandi turaguhimbaje tugushimiye yuko wera kandi ugakiranuka muri byose tugushimiye yuko waturemeye umunsi mwiza mwami imana tugushimiye yuko wemeye ko tugera hano hantu reka umwuka w'imana manuke yaganze abane natwe mu izina rya Yesu ntaba ari twe ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru twamaganye ikirogo y'umwanzi satani zose mu izina rya Yesu tangirane natwe kandi uze gusozana natwe ibivugirwa hano hantu ibikorwa hano hantu byose bize kuba biyoborwe nawe tuzenze twize mu izina rya Yesu Kristo amen
Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Reka mbere ko dutangira mbanze mbwira ko nziza zaburi nshya yuko zaburi nshya media turimo turafasha abantu gukora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana z'amashusho, uri korale, uri umuhanzi ku giti cyawe, worship team, group, uzatwegere tuzagufasha kandi tugukore ibintu byiza cyane wifuza kandi byuzemo imbaraga z'Imana. Nukenera live streaming kuri YouTube nabwo uzaduha akazi, mu manama, mu makwe, mu birori bigiye bitandukanye ukenera live streaming uzaduha akazi nabwo tuzabikora neza. Nukenera kandi umufotografe na video mu birori byawe uzatugirira icyizere tugakora ibintu byiza. Hanyuma ukeneye sound nziza cyangwa se sonorization nziza nayo turayifite kandi yo ku rwego wifuza. Yesu aguha umugisha, duhamagare kuri 0783 38 80 10 hanyuma tubigufashemo. Dufite kampani yadutumye yitwa Main Tours Limited. Ni kampani ifasha abantu kubakatira amatike y'indege, barakorohereza bagufashe muri serivisi zose zigendanye n'ingendo zo mu kirere. Nubakenera uzabahamagare, nukenera ko bagukodesha imodoka ndetse bakanagukodesha appartement nabwo uzabegere babigufashemo. Bakorera hano mu mujyi mu nyubako za Saint Famille. Uzabahamagare kuri 0783 38 69 babigufashemo bigende neza cyane. Nyemere rero nakire mama Teta afite ubuhamya bukomeye cyane yifuje gusangiza ubwoko bw'Imana. Ndabizi neza ko namwe mubwumva ari cyo biruze kubafasha mu buryo bw'umwuka. Reka rero muhe umwanya nkurikije ubuhamya bwe, numva bibaye byiza namuha mikorofone rwose akaduha ubuhamya nanjye nkakurikira kugira ngo n'abadukurikiye baze kumva neza tutaza kubaderanja mubaza byinshi, ahubwo ndamureka duha ubuhamya hanyuma wenda nze kumubaza nyuma. Ni karibu. Haleluya. Nongeye kubasuhuza, Imana iduhana umugisha. Gusa mbere yuko ntangira ubuhamya, hari agakorasi gatoya nshaka kuririmba, hanyuma nkababwira n'ijambo ry'Imana ritoya, ni umurongo umwe ndi busome, hanyuma nkakomeza ubuhamya bwanjye. Hahiri umuntu Uwiteka akunda, uwashikamije umutima ntazapfa, nawe isi yavaho, ijuru rikavaho, azamuremera isi y'amasezerano. Twakuvaho tukajya he handi, ko ari wowe ufite amagambo meza, amagambo meza y'ubugingo. Uri ibuye rizima ryanzwe n'abubatsi, ariko ku Mana niryo ryatoranijwe. Imana iduhana umugisha. Narindirimbye ngo hahiriwe umuntu w'iteka akunda, uwashikamijeho umutima ntabwo azapfa, naho isi yavaho n'ijuru rikavaho azamuremera isi y'amasezerano. Numvaga ko arimo kamfasha cyane, kuko hari uburyo nabonye Imana cyane, mbona ko ari Imana iyo yagukunze ikagushikamishaho umutima bikubera umugisha kandi bikubera umunezero. Hanyuma ijambo ririmo rimfasha ni ijambo riboneka mu Itangiriro ibice 18:14. Ni ijambo rivuga ngo hari ikinanira Uwiteka se mu gihe cyashyizweho. Nicajwe hano no kukubwira ko mu gihe cyashyizweho Imana irakora, kandi igakora bya bindi wabonaga ko we bitari kuzashoboka. Dufite Imana ishoboye. Ikinyicaje hano no kuvuga urukundo rw'Imana no kuvuga imbaraga zayo no gukora kwayo. Hanyuma njye murebe imbere yanyu amazina nayababwiye ni yayandi. Natangiye gusenga, nagize umugisha wo gutangira gusenga mu itorero rya DPR ndi umwana mutoya. Tangiye ndi umwana mutoya tuba muri Ecole de Dimanche, tuhamenyera Imana. Imana ibahe umugisha abantu mwese muyobora
ekore de dimanche kandi ndabashuhuje bari abana mu barere neza kuko nibo bazavamo abapasiteri n'abantu bakomeye bejo hazaza rero nange naho nakuriye batubwira imana batubwira icyaha n'igisa nacyo batubwira uko tugomba kugenda hanyuma natwe dukura twubaha imana kandi bitubera byiza bigenda bidutambutsa ahantu henshi kubaha imana birarinda bijya bituma umuntu atambuka ahantu hasa nkaho hari hakomeye hanyuma ndu mwana wa kane mama na data bwo babyaye imbyara 9 ndu mwana wa kane muri abo ngabo abariho ni 5 abandi ntabakiriho ndu mwana rero wakuze gutyo mu byo gusenga ndi umwana narakundaga gusenga cyane twajya dukora amashengesho twiga nko mu wa gatatu primeri tukagira ibihe byiza twabanye n'Imana rero hanyuma Imana iraturera iradukuza ariko nakuriye mu buzima bubabaje kuko twarerwaga na mama wenyine urumva umubyeyi w'umumama gufata inshingano zo kurera abana 5 ntabwo ari ibintu byari byoroshye hanyuma duhura n'ibintu bibabaje kandi bikomeye ariko hamwe no gusenga no kubana n'Imana Imana igenda ibana natwe rero Imana yaje kubana nanjye mu mbaraga zayo n'ubushobozi bwayo irandihirira ndiga segonderi Imana ibana nanjye ndayirangiza ariko niga segonderi nkunda gusenga cyane nakundaga gusenga twari dutuye ikarongi ni karongi niho navukiye ni naho twari dutuye ariko kwigaho ubwo urumva ko ntabwo ariho wenda umuntu yigaga amasegonderi rero nakunze gusenga ariko nkumva gusenga ko nabikoraga nk'inshingano ariko ntago nari nzi ikintu kiri mwaho ngaho mu gusenga Nabanye rero n'Imana nize gusenga njyenyine amasengesho ya njyenyine niga mu mwaka wa 2 segonderi Bakunzi bazaburi nshya reka mbakundishe gusenga umuntu ari wenyine biraryoha cyane kandi ni byiza kuko ubasha kubwira Imana ibiri ku mutima wawe ubasha kwiyereka Imana ukuri kandi nayo bituma irushaho kugukunda kuko ibona neza ko ariyo wagiye gushaka utagiyeyo kubera ko hari undi muntu ukubwiye ngo umujyane ahubwo ibona ko wahagurutse ukagenda ukajya kuyireba njya mbyibuka cyane tujya gutangira iyo gahunda yo gusenga umuntu akagira ibihe byiza byo kubana n'Imana wenyine Imana yari yatubwiye ngo tujye tuyegera tuyibwire nk'ababwira umubyeyi wacu Nanjye rero mfatiraho kuko nta papa nari mfite ndavuga rero buriya Imana niyo papa ajya ngenda koko nkayibwira ibibazo byanjye ngira ibihe ngirana ibihe byiza n'Imana kumbi burya byari biri kubaka urukundo rukomeye Imana inkunda urukundo rw'Imana rwagiye ruzamuka ku buzima bwanjye nkagenda mbibona njya nibuka mu mashengesho nari ndi gusenga ndahantu muri dushe ku ishuri Nibwo Imana yambwiye ngo uzatsinda tronkome. Tronkome kiriya gihe cyacu twiga byabaga ari ibintu bigoye. Imana yo mwijuru irabinsezeranya kandi iranabisohoza. Dufite Imana ivuga, dufite Imana ikora, dufite Imana isohoza. Hanyuma Imana ibana nanjye muri ubwo buryo ngeze na superieri nkomeza ya gahunda nagira gukuntu buri munsi ngira ahantu nihererana n'Imana kandi ni ibintu byuba ku mubano n'Imana ku rwego ruri hejuru biba bisaba ko Imana uyishakira umwanya ukagira ibintu wigomwa ukagira ibintu ushyira ku ruhande ukagenda ukiherera wowe n'Imana kuko birafasha cyane bituma umenya uburyo ukwiye kwitwara hari ibintu bigufasha gusenga ni ibintu by'umumaro ariko iyo byongeyeho gusenga wenyine kandi mujye mwibuka ko hari urugamba rushobora kuza bikangombwa kuri urwana wenyine bikangombwa ko nta muntu uri buhamagara bikangombwa ko nta groupe muri bujyane bikaba ngombwa ko uri bururwane wenyine wowe na yamana nyine rero njyewe nagize umugisha wo kumenyera gusenga gutyo
ariko ntabwo nari nzi iki Imana yari irimo integuramo nariko yo yari ikizi yari izi ikintu iri kunteguramo hanyuma rero ntatinze nabaye umunyamashengesho nabaye umukobwa w'umukristo kandi ubirimo neza numvaga mbirimo neza kuko umuntu niwe wihamiriza urya nta waguhamiriza we n'umutima wawe ubuze ukuntu ubanye n'Imana numvaga rero mbanye n'Imana neza ngirana ibihe byiza n'Imana Imana rero iramfasha ndangiza kwiga secondaire Imana isezeranya diplome nziza iranayimpa mbabwire yuko Imana ivuga igasohoza kandi Imana iravuga igasohoza Imana dusenga n'Imana ivuga kandi Imana yamara kuvuga ikarinda ijambo rya ikanarisohoza Imana yacira hare hanyuma ndangije rero secondaire naje numva nange hanze mu buzima busanzwe naje rero guhura n'umusore mura n'umusore twakoranaga ahantu kiraka ariko uyu musore ntago yarakijijwe sore ntago yarakishijwe hanyuma aza kumbwira yuko ankunda abimbwiye mu byukuri nk'umuntu w'umurokore na numvise ari urwego rwo kutamusuzugura ndamubwira ngo akibazo ariko numva ndamubwira ngo tubihigihe namubwiye ko tugomba kubihigihe kuko numvaga bitaraza nk'umuntu wari utarakizwa ariko numvaga ko azahinduka numvaga ko nzamubwiriza agahinduka cyane ko numvaga ko nawe nta gahunda yarafite yo gushaka ako kanya nanjye ntayo nari mfite kuko twese nibwo twari tukirangiza secondaire hanyuma rero umusore mu yandi magambo ubwo ni nkaho ninjiye mu rukundo bikino ndago nakunze gukundana cyane mu byukuri ariko ntago bwari ubwa mbere ariko ntago ngo ni nkaho ari we warukunze bwa mbere umaze gukura maze kuba mukuru maze kuba mukuru kuko wenda nari mfite mu byukuri abantu dukundana ariko turi a distance cyane ku buryo nta communication ihagije yari ihari ariko bo bari bahari abo twavuganaga cyane ko hari n'igihe ubona ko hari ibitagenda wende ukabona nk'umuntu kuguhamagara ntago bihagije ukabona nyine ko hari ibintu bitari kugenda neza ukumva biraho iyo umuntu akiri umukobwa ibintu byose wumva biraho nyine ugiye kizagera umuntu akaza akakwemeza hanyuma rero ubwo mu yandi magambo ninjiye mu rukundo bikino ngeze aho ngaho reka mbwira abakobwa n'abasore nimukazaye mukinisha bino bintu byo kuvuga ngo ninjiye mu rukundo bikino cyane cyane abakobwa niba ubona ko umuntu mudahuje ukwemera niba ubona ko umuntu hari ibintu utari kumva neza kuri we bitaraza itondere kwinjira muri ibyo bintu kuko ni bya bindi bishobora kugukoraho mu gihe utatekerezaga kandi mbwire urubyiruko yuko ubuzima bwawe urabufite mu kiganza cyawe cyane cyane umukobwa wa mukobwa we ubuzima bwawe ni wowe uri bubuhereza icyerekezo bitewe nuko uri bwitware mu gihe cyawe cya fiancé ukuri bwitware nibyo biri buguheshe uzavamo imbere cyangwa uwo muzabana mukubakana urugo ubuzima bwanyu bwose bisaba rero kugira ngo aha hantu mugende gakeya umenye uwo mugendana umenye uwo muvugana kugira ngo utaza kugwa mu rwobo cyangwa se muri uzu rwitikiziba uwo musore rero aje mu buzima bwanjye gutyo amaze kuza mu buzima bwanjye ariko akaba umusore utaragira gukuri agira gukuna agira uburyarya n'iki rimwe na rimwe ugasanga yirariye nko mukabara ari kunywa maso yamutukuriyeho twahura akambwira ati naraye ntasinziriye ngutekereza ubwo rero yafite ukuntu yanjijishije ntago nigeze menya neza ko ari umuntu ufite ubusinzi buri ku rwego ruri hejuru kandi akiri muto ntago biba ari byiza ku muntu ukiri muto kwinjira mu bintu byo gusinda cyane ntago biba ari byiza ariko we
umusore aba yinjiye mu buzima bwanjye gutyo. Ariko nubwo yinjiye mu buzima bwanjye, yinjiye mu buzima bwanjye tudahuje imyemerere. Jyewe mfite ibyo ninya, mfite ibyo nirinda, mfite uko narezwe, ariko we ntabwo turi bubyumve kimwe. Ururimi ndi buvuge we ntabwo ari burwumve. Ntabwo ari burwumve kubera ko afite uko yabayeho, afite n'uko yakuze, afite ni nabo bakundanye n'uburyo babanye mu rukundo. Burya kenshi abantu badahuje imyemerere no guhuza hari igihe bigorana. Hanyuma ariko yakundaga kumbwira ijambo ikomeye, akambwira ngo iyo nicaye nibuka yuko abasore bafite amafaranga bashobora kukuntwara, numva bitagenze neza. Yakundaga kubimbwira. Hanyuma nta kindi kintu yakoze, we yakoze ku buryo bwose ashobora kungusha mu cyaha. Mu gihe gito cyane twari tumaranye, gito rwose, ntaramumenya, ntaramenya iyo revo yo kunywa cyane ariho, ntaramenya iwabo ngo menye uko bimeze, cyane ko muri njye ntago nateganyaga kubana nawe hafi aho. Naravugaga nkurikije wenda ko mbona afite urukundo wenda bizavamo, ariko ntabwo nabiteganyaga ngo mvuge ngo mbyinjiremo cyane. Hanyuma w'ikintu yakoze yangushije mu cyaha. Umukobwa rero w'umurokore, abakobwa b'abarokore mbaganirize, mwirinde cyane kandi ijana ku ijana, kuko bara abantu badakijijwe baturusha amayeri. Yakikugushije mate rero nayo mayeri yakubayeho nayaye, kugira ngo n'udukurikiye w'umukobwa atazagwa muri ayo mayeri cyangwa se muri uwo mutego. Nya kukingushamo nyine ubwo nagiye kumusura, nuko rero anjyana muri bya bindi nyine byo gusomana bisanzwe, birangira n'ibindi abikoze. Nuko byagenze. Nari namusuye. Urumva ramusuye iri wenyine, birangira nyine agufashe. Yego. Byarangiye angushije mu cyaha, byabaye ibintu bikomeye, kuko urumva ni ibintu ntari narigeze ngenderamo. Ariko iyo burya wageze mu nzu y'umusore biba bigoye. Birangira rero ari uko bigenze, kandi ahita nantera inda. Yahise antera inda uwo munsi. Uwo munsi rero yanteye inda, ni nabwo urugendo rwanjye rukomeye rwari rutangiye. Hanyuma amaze kuntera inda aravuga ati, nkurikije ukuntu wari umukobwa witonda w'umurokore, ntabwo nareka ngo wandagare. Ariko mu rundi ruhande buraya yaravugaga ati, ngize n'amahirwe, wenda we yari yanabiteguye, ni we ubizi. Yaravugaga ati, nta kibazo, nibwo mubonye neza. Aravuga ati, rero ndashaka ko tubana. Ndanje rero urumva nk'umukobwa w'umurokore, ndamubwira rero noneho basi muzaze mufata irembo mu rugo, nimumara gufata irembo tujye no mu murenge. Nitumara kujya mu murenge, wenda mu gihe bazaba bakivuga ngo afite fiance, tuzahite tubana nta kibazo. Kuko urumva nawe nibwo yari akirangiza secondaire, nta bushobozi yari afite ubukome nyine, ntabwo mu by'ukuri. Hanyuma turabipanga, ariko abibwiye mukuru we wasaga nkaho ari umukuru w'umuryango, ubwo n'iryo rembo niwe wari kuri mufatira, kuko nawe ntago yari afite papa we. Birangira amwangiye aramubuza cyane, aravuga ati, hoya ntibishoboka, niba aramuteye inda ibyo birakureba, mureke, ntabwo biri bwemere. Arabyanga. Rero ntararenga hano, reka mbwire abakunzi ba Zaburi Nshya, njyewe experience nabonye kuri ibyo bintu, ntabwo kuvuga ngo wateye umukobwa inda
aribyo bivuga ko agomba kukubera umugore nanubwo no kuvuga ngo wowe mukobwa waguteye inda aribyo bivuga ko umuntu agomba kukubera umugabo kuko bishoboka ko abantu bashobora kuba bagwa mu cyaha koko niyo nda akayigutera cyangwa akayimutera ariko mugomba kubanza kureba ese impamvu yo kubana nuko twakundanye nuko nabonye imico ye nuko ari nuko ameze nabyihanganira ese n'uyu mukobwa nuko mbona ko ari umukobwa wakuba ku rugo icyo ni kigomba gushingiraho uvuga ngo ndamukunda mbona imico ye byashoboka noneho ukabona gufata umwanzuro wo kumushyira mu rugo naho akenshi kuvuga ngo nuko muteye inda gusa ushobora gusanga imico ye utazayishobora cyangwa nawe agasanga iyawe ntabwo azayishobora ugasanga wenda mwanze kwangiza ubuzima bw'umwana wenda kuba umwana umwe atabana na se na nyina ariko ugasanga mugezemo hagati biranze muradivorushije kuko hari uburyo mutari mwabihaye igihe kugira ngo mufate umwanzuro wo kubana ko umwanzuro wo kubana ni umwanzuro ukomeye cyane ni umwanzuro ukomeye kuko ubuzima bwawe ubugiye naho ngaho ububwerekeje nta handi kiraho ngaho nanjye nkunda kubwira abantu ni nta muntu numwe washyikira ibyaha cyane ku ijambo ry'Imana uburyo ridutoza nk'abana b'Imana bibiri itwereke ko Imana yanga icyaha ariko uramutse ugize ibyago byo kugwa mu cyaha ukaba waterwa inda cyangwa se watera inda ntabwo ari byiza yuko igihe wateye inda bitaye igisobanuro cyo kuhita ushaka uwo muntu nk'uko bitubwiye nkunda kubibwira abantu benshi bamwe ugasanga barabyumvise cyangwa ntibabyumvishije ariko buriya gushaka bifite imbaraga nyinshi cyane kuruta kuba wateye inda cyane gushaka umuntu bifite imbaraga nyinshi nta nubwo bikwiriye kugereranywa n'uko wateye inda nta nubwo bikwiriye gukurikirana nta nubwo ukwiriye kubihuza gutera inda ni ikosa riri ku ruhande gushaka ni ikindi kintu ni umushinga uri ahandi ku ruhande bisaba kuwitonda bisaba kuwutegura bisaba guhera hasi kugera hejuru benshi rero abakobwa cyane cyane bakunze kubatera inda akatavuga ati aho kugira ngo iwacu bamenye yuko banteye inda reka mpite njya ku muhungu cyangwa aho kugira ngo nsebe reka mpite njya ku muhungu ikindi ugasanga umusore nawe ati uyu mukobwa muteye inda manangika tujye twishyingira hatazajya umuntu uzumva ko nateye inda mu by'ukuri iki cyo kuvuga ngo nanze gusaba ngiye kwita ntwara umuntu cyangwa ngiye kwita mbara n'umuntu ibyo ntibikwiriye kugereranywa igisebo ni ikintu cyiza kikamara igihe runaka kikarangira ariko ikintu bita urushako rubi ni ikintu kitarangira mu buzima bwawe abantu mudukurikiye rero bene data mwabakobwa mwe iki nacyo gisohoye mu matwi yanyu muzirinde guhubuka ngo nuko mwaguye mu cyaha wakomeje ariko utarakomeza kandi ntanga urugero hari umusore umwe mu minsi yashize rwose yari afite umukobwa wari amaranye imyaka ine bakundana agira gutya kubera ko we atanakijijwe ateye umukobwa inda wundi atera undi mukobwa inda atari wa mufiyanse we bakundanaga ku ruhande ikintu gitangaje ni uko inda yageze mu mezi atatu itangiye kugaragara umusore aravuga ati aho kugira ngo iwacu bazamenye ko nateye inda ahita abwira umukobwa ati ngwino tujye mu rukiko tubane dukore ubukwe bahita bategura ubukwe mu minsi yashize barabanye ariko ikintu gitangaje umunsi wo kujya mu rukiko bagiye mu rukiko bisanzwe barasezerana nijoro wa mukobwa bakundanye w'umufiyanse barararanye cyane bakoze ubukwe yasezeranye na wa wundi yatende ariko ararana na wa musore bakundanye imyaka ine no ku munsi wa nyuma wo kwa gatanu ubwo bararana bucya mu gitondo umusore ajya mu bukwe bwa wa mukobwa wundi yatende ubukwe bwarabaye buranarangira ariko aho ngaho wahita wibaza uti ari umukobwa bararanye ari uwo mukobwa baramana imyaka ine bakundana n'uyu mukobwa yateye inda bakaba babanye ubundi mu by'ukuri wakunda ninde uwo akunda n'uwo bamaranye imyaka ine none ntibabanye ubwo urwo rugo rurahari ibyo bizakurura ni ibintu bishobora kuzarira naruhari abantu bitonde rero twakomeje ari hagati uwo musore ari hagati y'abo bakobwa babiri
bazamugabana. Bigaragara yarahubutse cyane kuko kuba yarateye inda ntabwo ari ikimenyetso cy'uko bakundanaga. Ahubwo nuko hari ibyo yirinze ko bishobora kumugaragaraho cyane ko ari umusore wiyubashye ufite akazi keza mu mujyi wa Kigali abantu benshi bazi. Ariko yanga yuko abantu bazamenya ko yateye inda. Urugo rero niyo mutugiramo inama rero. Urugo rero rushobora kuzamubihira rukamubihira. Kubera ko uriya muntu ntabwo ubumuzi nta kuvuga ngo wamuteye inda ni kimwe no kubana nabyo ni ikindi. Ibyo ngenda bivuga nk'umuntu wabibayemo. Ya mbona uko bigenze. Hanyuma rero twafashe umwanzuro wo kubana koko. Kandi nkumva ni byiza. Nanjye nkumva mpunze igisebo. Numvaga mpunze igisebo nago nzibagirwa. Abantu bumvise ngo twabanye. Abasore bavuze ati se uwo musore yisigaga ibiki? Mbese nta muntu utaratangaye. Bose bavuze se uwo muntu cyakora wamutwereka nabo twiganye muri secondaire bakambwira ati uwo muntu wamutwereka wabashije kukwemeza. Abandi mbese bamvugiye uko bumva bashaka ariko byarumvikanaga bitewe nuko nitwaye ndi umukobwa ari nabyo byatumye ngira ubwoba bwo kuba ariko naranabitinyaga natinyaga gutwarira indi wacu pe ni ahandi hari ngo ibyo umuntu atinya ari byo bimugeraho narabitinyaga. Hanyuma byaje rero kurangira twemeranyijwe ko tugomba kubana tukabana urumva ko imiryango ntago yabishakaga ariko twebwe hagati yanjye nawe turabyemeranya ko tugiye kubana. Hanyuma turabana turabipangana ko turabitegura tumaze kubitegura ndari yananguye nabi cyane cyane ariko turabitegura aragenda kodesha inzu ibintu byose birarangira. Hanyuma ngiyewe mu gitondo ndi bujyeyo valize nayipakinze gahunda ari ukugenda mu rugo marayika aransanga ninjoro arambwira ngo uriya musore nubwo ugiye kumushaka ntabwo azigera areka inzoga kabiri ntabwo muzigera mukira. Ndangije ndamubaza marayika ndamubaza ngo none se hari mu nzozi ngo none se ko yanteye inda mbigenze nte. Arangije arambwira ngo mureka rero inda ye abimbwira ni igitsure gikomeye. Ndangije njya kumuzanaho bya bindi by'amarangamutima y'abantu ngo none se ngo abantu bazavuga ngo ikinga ibiki mitamubura. Maze kumubura nkangu ku mutima udiha izo nzozi uko byamera kose nazirose mu rukerera kuko nta mwanya washize wabura cyeye umutima uradiha cyane numva mfite ubwoba bwinshi cyane urumva nayo ndi ku rwego rwo kubivamo bitewe n'ubwoba nari mfite. Ariko ntabwo navuze wenda ngo nararangaye hano naho neko harenga ntabwi abaza abakunzi baza buri nshya ngo ujye uba maso. Imana ni seriye cyane kandi ijambo risohotse mu kanwa k'Imana riba rifite imbaraga na nubwo ari ryo gukinishwa nubwo ryaba rimwe nukundana n'umuntu ukamenya amakuru neza ko ari Imana ikubujije atari amarangamutima y'abantu atari ibiguzi by'abantu ari Imana yonyine ikubujije ntuzabirengeho ngo warebye ku isura no ku burebure no ku bindi bintu bindi no ku butunzi ntuzabirengeho uzumvira Imana kuko Imana yo iturebera kure iturebera imbere iba yaturebeye imbere. Hanyuma njyewe ikintu nakoze nahamagaye nyirubwite ndamubwira rero ngiye ndabona ibintu ngiye kubivamo ate se kubera iki ndamubwira nti ngiye ndose umuntu ambwira gutya mbonye marayika aza ambwira gutya kandi ndumva mfite ubwoba. Subiye inyuma gakeya yarambwiye ngo ntago muzigera mukira ndangije mu mutima ndashidikanya
kuko umusore yambwiraga ko hari udufaranga duke yafite tugiye gucuruza. Mu mutima ndavuga se gute tutazigera dukira kandi tugiye gucuruza. Arande barambwira ngo niyo mwahembwa kabiri mu kwezi ntabwo muzigera mukira. Numva biteye ubwoba cyane. Hanyuma ndangije mpamagara umusore ndabimubwira. We n'inzu yari yamaze kwigeramo yari yamaze gukodesha tugiye kubanamo. Arangije arambwira ngo yango ibyo ni inzozi ngo kandi pe w'inzoga nzazireka. Nguretse no kureka inzoga. Kubwo urukundo ngo ukunda nanapfa mu kimbo cyawe. Ambwira gutyo arambwira numva rero ngiye bitewe n'ukuntu nabonaga nkunda numvaga koko azazireka. Numvaga bizanamworohera cyane kurumva nk'umuntu wakuriye mu gakiza. Nabwo nari nzi imbaraga biriya bintu babifite ku muntu inzoga cyangwa se n'ikindi cyaha cyagufashe nabwo nari nzi imbaraga babifite ku gihande ku buzima bw'umuntu mbese numvaga ari ibintu byoroshye numvaga ari n'ibintu ntatinzeho cyane cyane ko yanyizezaga ko azazireka nubwo mu gihe gito twamaranye yambwiraga yuko azaza muri ADPR nta kibazo tugasezerana nta kibazo. Rero nubundi naramwumvise numva ibyambwiye ndabyemeye. Hanyuma rero mbibwira na mama umbyara kuko yarabizi. Arangije arambwira ngo humura mwana wanjye ntacyo nzagufasha. Nabibwiye abo bantu babiri bonyine. Hanyuma ndangije koko urugendo uko narupanze ndagenda koko. Yagushaka. Pasiteri niwe wakoresheje akantu Theogene nyakwigendera ari akantu yakoresheje aravuga ngo Bibiliya ngo iravuga ngo mushake muzabona. Nanjye rero narashatse ndabona narashatse ndabona koko nk'uko narahagurutse koko njya gushaka. Injira mu rugo tutarimo n'intebe yo kwicaraho. Tangira rero urwo rugendo. Tangira urugendo rw'umuntu kwanje n'umuntu udakishijwe. Ibi bintu bikomeye cyane ariko ntakundi ntayandi mahitamo nari mfite. Hanyuma tumaze kubana nibuka ko namaze nk'ukwezi kose ntarabona igitenge cyo kwambara. Icyakora cyo Imana ni nziza. Imana ni nziza, Imana igira imbabazi, igira impuhwe, ntabwo yigezeyo indekura. Ntabwo yigeze indekura kuko hanyuma y'ibyumweru bibiri nagiye mu rusengero rwa ADPR rwari ruri aho hafi, ndatura nsaba Imana imbabazi, ntangira no kwiga ndakirwa nsubira muri ADPR. Ntabwo Imana yari kundekura. Hanyuma nyimara kugera muri urwo rugo, natangiye kujya ndota, nkarota mbona nasubiye gukora ikizamini cya leta cya CZM. Noneho nkavuga nti se ubwo ni mu nzozi nabibonaga mu nzozi nabwo nkavuga se ko ikizamini nagikoze na diplome nyifite kuki nasubiye gukora icya leta. Nkabyibazaho ariko nkavuga nti wenda ubwo ngiye kwiga kaminuza numvaga nyine ko ari ukwiga. Buriya hari igihe umuntu aba mu gakiza ariko ukaba hari ibintu byinshi utaramenya udasobanukiwe. Hanyuma naje kubiganirizwa umudamu w'umukozi w'Imana arambwira ati iryo ni ishuri ry'Imana ugiye kwiga kuko nabirotaga kenshi pe. Arambwira ati iryo ni ishuri ry'Imana ugiye kwiga ahubwo nkwifurije kuzaba umunyeshuri w'umuhanga. Ese ishuri ry'Imana bari ibiki? Arambwira ati nyine ni ibigeragezo ucamo ariko ari Imana ibyemeye kubicamo ifite icyo ishaka kukwigisha. Arangije arambwira ngo kandi uriya mugabo wawe azakubera mwarimu. Tavuga se gute? Arambwira ati uyu munsi kuba wenda wabona wowe mubanye neza ntabwo bivuga ko atazakubera mwarimu ngo akwigishe. Yambereye mwarimu koko aranyigisha kandi ndiga. Ishuri rero nararitangiye kuko ubwo mu minsi yanjye ya mbere yo kwinjira mu rugo natangiranye no kubona umugabo utaha saa munani z'ijoro.
natangiranye no kubona umugabo wazinyweye koko wazinyweye wagira ngo yazirigisemo hana we namurebaga mu maso ngumva umutima mvuyemo ngumva ubwo baburanyishe nkamuhamagara ntite ubwoba ndi mu nzu ngenyine nkamuhamagara se waje akagera hagakuraho na telefone nabonye iyo yinjiraga mu bintu byo kunywa umutima we niho wabaguri ntago umutima we wabagundiho kandi urumva ko twasaga twarabaje ne Marie niko navuga hanyuma rero ubwo urugo rwinjiyemo gutyo ariko ndwinjiyemo Imana yambujije kurujyamo yambwiye nibyo nzahura nabyo hanyuma ariko Imana yokabyara Imana yakomeje kunzirikana nabanje mbabwira ukuntu nasengaga ndi umukobwa babwira ko hari naho byanteguraga mukuri rero hahana Imana yakomeje kunkurikirana Imana yakomeje kunkurikirana Imana ikomeza kunkunda no kumba hafi igihe rero cyaje kugera Imana idutera iteka iduha igishoro kitari kinini cyane turanimuka tujya mu isantere y'ahandi hantu turacuruza dufungura botique ariko ntararengaho iwabo umusore urumva ngiye hari ibintu ntari nzi ariko bari bafite nyabingi wabo umusore bari bafite ibindi bintu bafite mu rugo by'imyuka mibi yego ari nazo zatumaga iyo nzoga kuyireka ubwo businzi bidakunda kubera wenda ko hari izindi mbaraga zamugendagaho hanyuma rero ubwo bo bakaba bari banazi ko ntago bari banyemeye nabo ntago banshakaga hari ukuntu ushobora kwinjira mu muryango ntibakwemere bafite impamvu zabo wenda bishoboka ko ari uko nasengaga bo babona ko bidahura ariko ntago bigeze banyemera ikintu rero bakoze urumva ko byamera kose niba ninjiye ahantu nk'umuntu usenga w'umunyamashengesho w'umunyamwuka w'umuriro kinjira mu muri uwo muryango ko byamera kose narababangamiraga nibyo bagombaga gukora wenda ku muhungu wabo ntago byari bukunde hago byari bukunde kuko yari umugabo wanje kandi tubana hanyuma rero cyo genda byibuka nyine tujya gucururiza aho ngaho nari narabyaye umwana wanje wa mbere aho hantu rero twagiye gucururiza hari hafi y'iwabo batangira kubona ko bo twarwubatse bumva rutazashoboka ariko hamwe no gusenga Imana dutera inkunga babonye turi gucuruza babona ko rwa rugo rushobora gushoboka aho ducuruza ni naho twagiye mu rukiko turasezerana ariko uko byamera kose umuhungu wabo bari bafite ibintu bashobora kuba baramutongereyeho bishobora kuba bitaranamwemereraga no gushaka sinabyinjiramo cyane kuko sinari impari aho babikoreye ariko umuntu agenda abona ibimenyetso byerekana ko urugo ruri kurwanywa mu buryo bukomeye kandi urumva ko Imana yari yanamburiye mbere ntararengaho reka mbwira abakunzi baza buri nshya ngo mbere yo gushaka ujye ubanza usenge umenye umuntu ugiye gushaka uwo ari we umenye umuryango ugiye gushakamo uwo ari we kuko abantu ba kera bakuru hari abagiye binjira mu bintu by'ibigirwamana bya nyabingi byo kuraguza bakaba bafite ibyo batongere ku muhungu wabo cyangwa ku mukobwa wabo ugasanga wowe ugiye kubibangamira kandi nubibangamira uraza guhangana nabyo niyo mpamvu bisaba kugira ngo rero ubanze usenge ube maso ushishoze umenye n'amakuru y'uwo muntu mugiye kubana uwo ari we.
rero tumaze kujya mu rukiko tumaze no gushinga ako ka botique nibwo babonye ko ibintu bishoboka rwa rugo rushobora gushoboka icyo bakoze rero bo batangiye kururwanya ariko bakoresheje imyuka mibi bakoresheje imbaraga zabo z'imyuka mibi ni hahandi rero rwa rugamba rwanjye ngiye kwinjiramo rutangiye ni hahandi noneho nabonye urukundo rw'Imana nabonye ukuntu Imana izirikana ikazirikana twadushengesho nge numva ko twari duto nasengaga ndi umukobwa nkiri umunyeshuri Imana rero yaranzirikanye Imana ikagindwanirira ikintu rero bakoze bahise baroga bahise bafata uwo mwana wanjye mutoya w'imfura uwo mwana w'imfura nyine nayo maze kubyara bamumurika ibigirwamana byabo mukuri target kwari kugira ngo urugo nduvemo ariko biciye mu mbaraga zabo za gishitani batangira kujya banteza umuhungu wabo yaba avuye kunywa akaza kambwira nabi cyane hafi kunkubita kandi nta ubona nta mpamvu ihari bitewe n'iki n'imbaraga z'umwijima ha nararengaho reka mbwire abadamu ngo mujye musenga musengera ingo zanyu mujye musengera ingo zanyu kuko hari ibishobora kuba atari uko umuntu wawe wenda ari na mubi ahubwo wenda ari imbaraga mbi ziri kubarwanya mu buryo bumwe cyangwa ubundi nanjye rero nibyo bintu natangiye kubona ntangira kubona ibintu biteye ubwoba ku mugabo wanjye ntangira kubona ampinduka mu buryo natekerezaga iyo yabaga yanywe byabaga ari ibibazo ndabyibuka yigeze kuza asanga ndimo kurira sanga ndi kurira ndavuga se ubukoko basi wagiye ugerageza ugataha kare se ubukoko biba bimeze bite arangije arambwira ngo mva nkubwire ngo niyo warirukarira n'amaraso nabwo inzoga nayireka rwa rurimi rwambwiye ngo no kunyitangira nyitangira bari rwo rumbwira ngo nishaka ndire n'amaraso mukuri imibabaro nibwo yari itangiye kumbera mwarimu nibwo byari bitangiye hanyuma rero umwana wanjye baramuhuma bamumuritse ibyo bigirwamana byabo mbese nago uko babikoze nibo babize ariko icyo nzi cyo nuko yatangiranye no kurwara kandi akarwara uburwayi budasobanutse yaramaze kugira amezi nk'icumi nibwo kuko twimukiye aho ngaho amazi iminsi avutse subiye inyuma gatoya urugo nubatse rwari urugo rw'umuruho kuko narabyaye mara nk'ukwezi narabona isose y'inyama narayibona kandi n'ubundi umugabo bitamubuza kunywa ntabwo byamubuzaga kunywa no kuza ameze neza ya rero mura n'ibibazo bimeze gutyo ariko akundi agombaga kubinyuramo umwana rero baramuroga bamumurika n'ibyo bigirwamana byabo mukuri basetinze ibintu bibiri basetinze ko nadapfa agomba kumugara ubabana bahera hasi badakambakamba batagira gute babandi nyine bibigorye n'ibyo bintu bibiri bari basetinze kuko uko nagendaga nsenga nagendaga amenya kimwe nkamenya ikindi bari abantu rero babarozi wajya ngo nabo ntago babiyizeye neza ntago buriya ntago baroga ikintu kimwe ibintu byabo by'imyuka mibi uzasanga nk'umukobwa bavuga ati bakamuroga kudashaka ariko bakamuroga no kutazabyara bivuga ngo nabo bavuga ati birashoboka ko yashaka ariko bakagerekaho nako kantu ko kutazabyara n'uwo mukobwa wanjye rero
nibyo bamukoreye baroze bari baroze ibyo bintu bibiri umwana rera fatwa yafashwe mu bintu bona byoroshye kuko yafashwe burapeti ahanga ambira ababyeyi hari gihe umwana ashobora kubura peti ni ibintu mu rugendo nagenze kuko nagenze urugendo rw'urugo rwanje ndwana niyo myuka mibi rero ni ibintu nabonye hari gihe umwana ashobora kubura peti atari inzoka atari kidi ahubwo ari abazimu ari imyuka bamwoherereje yo kumubuza peti umwana rero wanjye yatangiye abura peti nkagira ngo ni ibintu bisanzwe ariko umukozi nari mfite yaransezeye mu buryo butunguranye amaze kunsezera rero nibwo umwana yatangiye kubura peti namu igikoma nkabona umwana nta kinyweye umwana mbona ibintu birahindutse kandi urumva ari umwana umaze kugira amezi 9 hanyuma umwana ya ntarye ntanwe atangira rero kuribwa munda akaribwa munda cyane cyane ninjoro mu masaha 6 z'ijoro uko byamera kose ntushobora kuyoberwa ku mwana ari kuribwa munda nubwo atari bukubwire ngo ndi kuribwa mamari umwana kababara kababara karira karira kararira bugacye ndangije mbwira mama ndamubwira umwana wanjye arararira ari bigaragara ko aribwa munda ko arigororaga bikagaragara ko aribwa munda mama arangije avuga ati se ubwo nicyo munda bya bindi bavuga by'impinja ngo nicyo munda ariko ntabwo cyari icyo munda mu byukuri ama n'imiti arambwira ngo ufate ibini muti ambwira umuti mvanga n'umutobe nguvura munda habana ariko se umwana wari warariye ntago yarakirwara icyo munda zari zo mbaraga ziyoberanyaga nibyo bari bamugaburiye hanyuma kwa kubura peti byaje gukomera bigera ku rwego umwana ananirwa ibere ananirwa konka urumva rero none umwana utari kubasha konka nta kindi kintu ushobora kurenza biba byageze ku rundi rwego kuko nta kindi kintu kiba kiri bumubesheho mbonye umwana rero ananiwe konka ndavuga ngo ngiye kumujyana kwa muganga yegera inama yo kumujyana kwa muganga kuburyo ndabyibuka navuganye na mukuru wanjye ndabubwira njyanye umwana kwa muganga arambaza sugiye kumuvuza iki ndavuga nti byatangiye abura peti none nibere ntago ari kuryonka ntago ari kubasha gukoraho arambira toke nta kibazo mujyanye umwana naramujyanye mugejeje kwa muganga mbibwiye umuganga nawe bona ntago bisobanuke umwana ntago yo ntago yonka muhiberi turebe niyaryonka koko hanyuma rero umwana turangije aheta nawe bamupima malaria barayibura ahita ma transfer arambira nuko rero docteur ngo birabacanga babona ko ari babona infection yo mu maraso bamaze kumubona infection yo mu maraso rero arambira atari ko humura birashoboka ko umwana yarwara infection yo mu maraso kuko babarya ibyondo bakambakamba biyanduza arambwira ati ni ibintu bisanzwe hanyuma rero baduha ibitaro bamushyira ku nshinge z'icyumweru njye numvaga nyine ko ari infection zo mu maraso numva ari ibintu byoroshye baduhereza ibitaro maze kuduha ibitaro umwana bya bindi byo kubura peti birakomeza kuko nibuka ko dogiteri bajyaga baza muri kwa kundi baza kureba kwa barwayi bameze mu gitondo nkababwira ngo rega umwana ntago arya ntago anywa ntago yonka bakambwira ngo bagahamwandikira imiti ni amasiro birumvikana buri umwana wanjye yashiririye amenyo kubera amasiro menshi yanyweye amasiro pe hanyuma arangije bakampa imiti imwe na imwe nkayimuha nayo akayigarura biba vague biba akajagari ku buzima bw'uko nabibonaga abonaga bigoye kuko niyo miti barayimaga rimwe na rimwe yayinywa bikanga ntihagira ikintu gihinduka rero akana gakomeza kuremba aho kugira ngo gakire ahubwo gakomeza kuremba yanibuka ko nakareba agahantu karyamye nkumva afite ubwoba bwinshi urumva ari umwana wanjye wa mbere nari nyifite n'ubutesi bwinshi no gukunda umwana cyane
hanyuma rero ku munsi wa gatanu w'ibinini w'inshinge nibwo umuntu yampamagaye umuntu twaherukanaga nkiri umusore akiri umusore nge nkiri umukobwa arampamagara ambwira amakuru ni meza umeze utenda uracyakunda gusenga ndacyabikunda kuko twari twarahuriye n'ubundi ahantu gusenga arangije arambwira ngo rero nagize iyerekwa mbona umwana wawe bamuroga nabonye bamufitiye ishyari baramuroga kandi nabonye gahunda ari ukumwica gahunda ni uko umwana rwose urupfu rumuri arangije arambwira ngo kandi nabibonye nanga kubikubwira kuko numvaga nkurikije igihe duherukanira ari kera ntaribone naho mbihera ntazi niba aranabyaye atariko Imana ikomeza kumbuza amahoro kugeza ku rwego numvaga ibiro bigenda bishiraho ati rero niyo mpamvu mfashe umwanzuro wo kuguhamagara ndabikubwira abimbwiye mitandire amubaza se namubwira n'ubu tuvugana ndi mu bitaro kandi umwana ari kurushaho kuremba arambwira ati rero wowe genda usenge usenge Imana ibwire ikureho umwana urupfu kuko birakomeye gahunda bafite ni ukuzavuha mu bitaro ujya gushyingura hanyuma ndangije kwa kwiga gusenga kwanjye ku giti cyanjye naragiye njya muri dushe yo ku bitaro nagiye mpitamo kubita mu mugongo ndagenda ndasenga n'inginga Imana ariko narisenganye ubwoba bw'iki bitewe n'ukuntu nabonaga umwana mese hanyuma njye genda byibuka nahamagaye n'umugabo ngo mbimubwire hari igihe uhamagara umuntu wumva ko ariwe muntu muri bufatanye icyo kintu cyase ari bunakuwe hafi anaguhumurize burya n'abagabo bakunda gukomera ariko muhamagaye nyine nago yafashe telefone kuko yari ari kwinywera ari kwinywera icupa nubwo ngubwo ndi mu bitaro we nta kandi kazi yagiraga ariko butike yari funze atajya gucururizamo yibereye mu kabari nyine yari umuntu uraho nyine uraho mbese inzoga ari inzoga njye nibuka ko nsubiye inyuma gato aho ngaho nigeze kuburara ndi mu bitaro ndaburara atari uko nabuze mu rugo hari ibiryo mfite n'umukozi ariko kubera wa mugabo udahari utabirimo wibereye mu kabari utabyitayeho bituma mburara ni ikintu cyambabaje na mbese sinzi ubuzima bwanjye bw'urugo rwabaye umubabaro gusa nyine haza kamwe haza kandi byongera byigerekaho ya rero ngarutse ku mwana ndasenga n'inginga Imana nana mubuze byibura ngo ambwire ngo komera buri abagabo bajya bakomera mu gitondo njyewe ndangije hamagara wa muntu ntiyongeye kunyitaho nawe hari yumvaga ko nabaye ukundi kumwe bigeze mu masaha ine z'amanywa arampamagara arambwira ngo rero Imana yambwiye ngo ikuyeho urupfu ngo Imana yibutse ikintu wigeze kuyikorera ukiri umukobwa irambwiye ngo yakuyeho urupfu ariko nubwo bimeze gutyo uwo mwana uzamurwaza igihe kirekire arambwira ngo hari uburozi butarutswe ndabyibuka ko ibyo bintu yabimbwiye mpamvu rero yarambwiye gutyo ngo ni uburozi butarutswa nuko ibyo bamutamitse byose n'ibyo bamuha ariko babikonegise kuri za nyabingi zabo ku buryo bo bari bafite ukuntu bakanda buto bagakora ibyo bashaka byose bibutse ko kwa kurya kuba atararyaga iko kubura apeti nayo aba ari sitarateji y'abazimu kugira ngo bice umwana vuba hari igihe nibyo nabibabwiye ababyeyi ngo hari igihe umwana agura apeti atari ibisanzwe ahubwo ari imbaraga z'imyuka mibi zigamije kumwica mu buryo bworoshye hanyuma rero natangiye urwo rugendo rwo kurwaza umwana twabyumvise ko aroze ariko n'uburozi butarutswa ariko twaragerageje nk'abantu nyine tukajya tumuha imiti umwana twahise twimuka tuzi Kigali kuko umugabo hari ibiraka yajyaga aza gukorera hano i Kigali noneho nanjye urumva naracuruzaga turavuga rero n'ubundi reka twigire i Kigali kuko n'ubundi ujya utega ujyayo noneho ariho ncururiza ariko twumvaga ari urwego rwo guhungisha umwana kugira ngo ataza kuguma imbere y'abamuroze kuko ntitwari tuzi n'abamuroze n'iki byose nuko turimuka rero tuzi i Kigali hanyuma wa muhanuzi aza kuza kunsura mu rugo kwa Ruwina yari uw'i Kigali nawe twaje hariya ku Gisozi turaza araza arambwira ngo ngwerega ngo
uwo mwana kuba arwaye imana iragira ngo ikwigishe gusenga amashengesho y'uburyo bwose kana bazo kwa yasenze ndarinzi ko na yasenze ariko mu gusenga kwacu turi abakobwa twagiraga kakantu ko kuvuga ngo gusenga suka icyo ukumva nko mu misozi ntiwajyayo byonge nk'abantu twari twarize twumva ko mbese dufite aho turi bugarukire imana rero ntabwo yakoresha umuntu itigishije irakwigisha kandi cyanjye hanyuma urwo rugamba rwo kurwaza umwana byari ibintu bikomeye byari ibintu bikomeye kurumva na ya miti twamuhaga ntacyo byamara ahubwo we yarushagaho kuremba kandi noneho yamara kuremba nkamufata nkamujyana muri prive muri prive zina i Kigali namujyana nabo bakabona ya infection yo mu maraso yari infection ntiyashiraga noneho bakaduha imiti nari mfite imiti umwana wanjye yanyweye amasira atagira uko angana ariko n'ubundi ntibigira icyo bimara umwana narigiye yakororaga akenda gushira mu mwuka yabaga ari inkorora nayo inkorora zituruka ku bazimu nazo zibaho ababyeyi ni ukujya musenga mukaba maso kuko ibintu byabaye bibi isi yabaye mbi ibintu byarahindutse ntago bya bindi watekerezaga ngo baroga umwana bikagenda gutya siko bikimeze kuko uyu mwana wanjye yarwaye burozi imyaka myinshi hanyuma aranje ambwira ngo imana yajya kwigisha gusenga y'uburyo bwose narayasenze akubita amasengesho y'iminsi ibiri kandi nonsa kandi nkayasoza n'ubundi nta kintu cyahindutse natangiranye ijambo rivuga ngo hari ikinaniro uwiteka mu gihe cyashyizweho byari igihe rero ni igihe nari ndindiriye ariko nkwibutse wowe uri mu kigeragezo mukunzi wa Zaburi nshya uri mu kigeragezo niba uzi neza ko iki kigeragezo kirimo uri gukiranuka ubanye neza n'Imana ariko ukabona ugisengera ntikiveho shaka amakuru kuri icyo kigeragezo menye ngo se ni ishuri ni igihano ni iki nuza kumenya amakuru y'ikigeragezo ugasanga ari ishuri rero ishuri rigira igihe rirangirira amasengesho uri busenge uri mu ishuri ari buze kugufasha kugira ngo ukomere kugira ngo wiyubake kuko Imana igushyira mu ishuri ifite icyo ishaka kukwigisha ariko wowe ntabwo ikigeragezo kiri buveho kizavaho isaha nigera ishuri rirangiye niyo mpamvu natangiranye ririya jambo rero najyaga njya gusenga nkatahanzi ko byakemutse kandi ikimenyetso kiruta ibindi umwana wanjye yagaragazaga ni icyo kimenyetso cyo kutarya abantu baraza kumva ari ibintu byoroshye ariko n'amazi y'umugezi iyo yayamiraga nkabona guye mu nda naravana umwana wanjye ntabwo agipfuye amazi y'umugezi nta mata nta muceri nta kintu na kimwe kandi icyo gihe ibyo kurya urumva ko nari mbifite byo kurya by'umwana umwe ntabwo nari kubibona ariko nta kintu na kimwe yabashaga gufata ngo cyinjire muri we tekereza icyo kintu nta rubuto nta niko bari barabisetinze ngo ntazarye umwana wanjye nkamureba yiwumagaye umwana wanjye arananuka hasigara umutwe wonyine umwana aratukura ntarabuze ibyo kumugaburira cyo kimenyetso gikomeye yagaragazaga rero iyo navaga muri ayo mashengesho y'iminsi ibiri numvaga ko ndi butaha umwana akarya byibuze na duke bikarangira wapi habe n'akadomo kavuyeho noneho naragendaga mu byumba nagiraga abantu twiganye hano muri Kigali nkababaza mu ndangira ibyumba njya gusengeramo urumva ntabwo nari nemere kujya mu bapfumu ntabwo nari nemere gupfa kujya kwivuza aho mbonye hose kwari igihe ujya mu bapfumu naho ukahakura izindi mbaraga zirenze izari zikurimo yaje gukira gute rero kuko nabona imyuka bakoresha rero yaje kurwana urwo rugamba amashengesho kuko narayasenze ayo mu mazi nagiye y'ibyumba nkavayo nkasanga umwana n'ubundi wapi rero igihe cyaje kugera Imana niya saha yayo nini iyigeze isaha y'Imana iyigeze ibintu biremera nta kinaniro uwiteka mu gihe cyakizweho naje kujya gusenga ahantu igihogwe hariya mu barinzi umuhanuzi arambwira ngo umwana we baramutanze igitambo ikuzimu ndangije ndavuga se nakora iki ngira ubwoba bwinshi cyane arambwira ati nta kindi komeza usenge ujye uza mu barinzi buri munsi ni groupe yitwa abarinzi b'igihogo wenda hari abayizi ujye ukomeza uze gusenga nta kindi hanyuma rero
muri icyo gihe mu rwaje urumva yaronkaga gusa ariko rimwe na rimwe n'amashereka ntana yabone kuko nayo bari barayatwaye kuko nanjye nta buzima buzima nari mfite nanjye nararwaraga nararwaraga cyane bakohereza ibintu bimeze nka bikagaragara nka malaria ku mubiri wanjye ariko nkaribwa ingingo zose nkamererwa nabi ariko najya kwa muganga indwara bakayibura indwara bakayibura nkarwara nyine nkaba namara n'ibyumweru bibiri bitatu ndyamye ariko igihe kikaza kugera Imana ikankiza akizwa n'amashengesho n'ubundi rero umwana twaramusengeye biza no kurangira mise nsama inda ya kabiri samyerera inda ya kabiri mukura ku ibere ariko byari birimo Imana kuko mu bigaragara bo bari baratongerereye no ku maberi yanjye bavuga ati ajye yonka gusa mukurure icyo gihe nari narananutse meze nabi cyane ajya mukurura gusa mwonke none namara kumuhari bimuhuze n'ibiryo bashobora kuba bari baratongereye ku mashereka kuko umwana maze kumucutsa nibwo umwana yatangiye noneho ari kumva hari harimo na zambaraga zo gukomeza nsenga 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 na yasaha y'Imana birangira umwana atangiye kujya afata duki ariko hano hantu harimo imbaraga z'uburinzi bukomeye kubona umwana amara icyo gihe namurwaje hafi imyaka itatu n'igice kubona umwana amara icyo gihe arwaye ameze atarya atanywa amata atarya ntapfe ntapfe wenda kananuka gusa ariko akabaho agakomeza akabaho byari ibintu bitangaje wenda bamubonaga bavatse se kakana bite ariko byibuze ariho ari muzima rero ndashima imbaraga z'Imana nizo zankirije umwana ntabwo nakubwira ngo itari kinini yatangiye arya duke birangira none nasigaye nyisabira ibiryo akanyisabira igikoma umwana wanjye ararya umwana wanjye arya ibintu byose umwana wanjye arakira umwana wanjye bamuzima bishimiye Imana icyo kintu izo mbaraga z'amashengesho narazibonye ndabyibuka hari mushiki w'umugabo wamuhamagayemo hagati umwana tumurwaje aramubaza ngo ese ngo akana ngo karagenda na gakeye aramubwira taragenda ariko yagira ngo amuneke yumva amakuru aramaze ngo ese ngo karavuga na gakeya aramubwira taravuga rero n'ubundi ubwo nayicase kuvuga ko umwana yakize bagatungurwa bakayoberwa ukuntu umwana akize umwana wagerakira arabyibuha mana we Imana ishimwe umwana wanjye twese tumukoreshereza amata twari tumuvangira amata n'igikoma umwana bizana amatama arazuka shimye Imana akijije uwo mwana mu gihe cyashyizweho abarozi baramwara bakorwa n'isoni ngo kuko umwana wanjye yakize kandi imbaraga zose nagiye ndwana nazo aho hantu mwaho hagati ibyo byose boherezaga najyanjye gusenga Imana ikambwira ngo bateguye kugomba kubabara ukazapfana gahinda ariko humura mwana wanjye ntabwo uzababara nizambaraga zo gusenga ni rwa rukundo Imana yankunze n'uburyo nabanye n'Imana niho navuze ngo mwaho hagati byatumye Imana ibana nanjye nubwo byari byabaye gutya ariko ntiyigeze insiga njyenyine ntiyanyoherejeyo njyenyine ahubwo yajyanye nanjye ikomeza ku mu byukuri uwo mwana mufata nk'amahirwe ya kabiri kuko mu mahirwe ya mbere bya ntago yari kubaho pe kuko bo baravuze ati baziruke mu bapfumu bajya ahantu hose bavuze byange n'ubundi umwana apfe kuko bo bari bafite buto bakanda n'ibiki Imana biramukijije ariko twita umwana wa kabiri umwana wa kabiri we byaje kugenda bite we nta kibazo yagize ni nge wakigize umwana wa kabiri hagataho rero mwaho hagati umwana arakize koko ariko mu gukira baracyakomeje kumuhiga bo rero hari igihe bo batangiye kujya bahagurutsa impanuka za hato na hato zigomba guhita zimwica agapfa ako kanya ndabyuka bigeze kumwoherereza ibintu umwana yitura mu mbabura mu buryo butunguranye ayituramo ikibuno umwana Imana iramukiza mu buryo nabwo bworoshye haleluya amen nukuri nabonye Imana igira neza
umwana iramukiza barongera nanone bamwoherereza ibintu ndese yaraguye inshuro ntabara ariko ari imbaraga za bohereje kugira ngo byibura bamuture nkaho kugikuta ahita apfa mu buryo butunguranye kuko babonaga ko ntago bari bazistrategi nakoresheje kugira ngo umwana akire muri abana bimenye bamenya ko buri uri mu masengesho buri ako byamira kose bakavuga bati rero nidukora ikintu kibuza kwita kimuhitana direct ntare ubona umwanya w'umuntu ubwo nako nari nanze kurengaho bagiye bamuroga mwoherereza ibintu bimeze gutyo n'igare ryigeze kumugongo bavuga ati byibura ahita apfa bitunguranye ave mu nzira haleluya ndashimira imana ko itemeye ko umwana wanjye abigitambo cyanyabingi haleluya nagiye gusenga imana irambwira ngo humura izina ryawe ntago rizibagirana izina rihe mama teta ndanarikunda yari imfura yanjye barambwira ngo izina ryawe mama teta ntirizibagirana humura amen ndashimira imana yasezeranije ko izakiza umwana ikamukiza numvaga ntaharenga ntabivuze kandi nshimiye imana izirikana yazirikanye uko twabanye ikankurikira hanyuma rero ku mwana wa kabiri ya ni njye rero noneho wagombaga kwicwa ku mwana wa kabiri kuko urumva abo bantu iyo ufite inda yabo baba gufite cyane mu buryo bworoshye kuko muri wowe harimo umwana wabo harimo amaraso yabo ya inda rero ndayisamye urabivuga nkumva impamvu Imana ibwira abantu kwitondera gushaka bamwe bakanga kumva abandi bakumva ni ukuba amaso kuko nanjye ibyo bintu ntabwo nari nzi ko bibaho tukiri aho ngaho ariko umugore wanjye ashima Imana ko yashatse mu muryango udafite nyabingisha ndi kumwe na kamikazi kuri kamera niwe urimo uratugezaho amashusho meza muri kubona ubwo rero urasamye badasamye nubwo ukomoka kuri Kristo wahinduriwe urubyaro ariko mu gutwita kwawe wari utwite inda umwana wabariye w'imiryango irimo imbaraga z'amaraso yabo muri njye yego rero uwo mwana mutwite byari ibibazo bikomeye kuko njyewe narapfaga mu gitondo nabaga ndi muzima ariko nka nyuma y'amasaha abiri hari igihe napfaga nkamara amasaha nk'atatu ntaza ahantu ndi ndyamye rw'amahirwe nabaga ndyamye ntaza ahantu ndi telefone umugabo atampamagara ngo ambone urumva umugabo ntiyabaga hari yabaga yagiye gushakisha mana yera yo mu ijuru nari buze kugaruka nkavuga se mvuye he wabawe mbega inda natwaye iriya nda ya kabiri yari igoye pe baravuze ati noneho buriya icyo tugiye gukora twebwe tugiye kwica uriya mugore mana we n'abakozi b'imana urupfu imana ikarubere ubwo rero uko kugubwa nabi ni igihe nyifite inda ntoya ya mbere y'amezi atanu hano mbwira abakunzi ba Zaburi nshya hari ibintu bishobora kuba ukagira ngo ni inda yakuguye nabi kandi hihishemo izindi mbaraga hari ibintu bishobora kuba ukagira ngo ni ibintu biri aho bisanzwe kumbi abarozi nabo cyane cyane bari abo mu miryango bakunze kuzamukira ku bihe umuntu arimo kandi bigendanye n'iyo gahunda ndaza gukomeza mbibabwira hanyuma rero umwana ngubwa nabi mu buryo bukomeye ariko Imana irandinda icyo gihe korali narayihagaritse naririmbaga muri korali twari twarimutse tubibwira mvura naririmbaga muri korali biranga kuko aho nafatirwaga naho nahitaga nicara ibintu bigahita bihinduka ubwonko bugahita mana yo mu ijuru nkagubwa nabi pe mu buryo bukomeye nuko mpitamo kutazongera kurengaho nkaho ngo mve mu rugo ku buryo aho nzamfatirwa nzajya ndyama aho ni ku nda yanjye ntoya ndangije rero indi imaze gukura bari barasetinze ko bari baranze ingingo kuri nyabingi ariko barasetinze ko umwana azacamo cyangwa azasekura gutyo umutima nkashiramo umwuka ni rwo rupfu nagombaga gupfa kuri iriya nda ya kabiri hanyuma umwana rero ndi imaze gukura hazaho rero icyo kintu cyo kuba umwana yazamuka agashaka gusekura umutima
kwa kundi ubundi umwana yonka mu busanzwe we yazamuka gatikuru umutima ibyo yabikande nkahamererwa nabi yego amara kumererwa nabi rero feri ya mbere nkahita njya kwa muganga birumvikana umugore utwite yego habwira umugabo ameze nabi bikini nkagenda nkajya kuri centre de santé najya kuri centre de santé nkababwira ibiri kumbaho cyane ko nabo babagaba bire babona nabizi ibyuya napfuye nabi ahubwo ngiye ndi kumva umwana zamuka gasekura umutima umva giye gushira mu kwa ngumva ndi guhera umwuka babagaba bafite ibintu byabo bakoze yego ariko ndashimira imana turi ubwoko butavumika turi ubwoko bw'abanyamugisha ntabwo dupfa gupfa uko tubonye nabo ni babona kino kiganiro bazabimenye acyo bitwaye bazabimenye ko nabo ndako barabizi barabizi nabo babihana batuko byamera kose umuntu twa dufite mu muryango ntago yarasanzwe hanyuma nkagenda kwa muganga nagera kwa muganga bakabikabayoberana agahita bampa transfer yihuse kibagabaga nagera kibagabaga nkaca muri ekografi naca muri ekografi dogitara kambira ati umwana nta kibazo afite yego nawe nta kibazo ufite agahita bamutunini mata agenda nagera mu rugo iyo byatindaga byamaraga icyumweru rikongera bikaba mu byukuri uwo mwana inshuro naciye muri ekografi mutwite umuhungu wanjye wa kabiri ntago nazibara kugeza ku rwego dogiteri yambwiye ati cyakora cyo nubona n'ubundi byanze uzaza wowe igihe cyo kubyara nikigera tugutera ibisubyare ntuzavuge ngo urahita ujya kuri centre de santé kubera ukuntu nawe yabonaga atari kumenya ibyo ari byo nagiye muri ekografi inshuro nyinshi kuri uwo mwana ashobora kubara izo kubera izo mpinduka zambugaho nanjye numva nariyanze numva narayobeye ibyo ari byo njye nibuka ko nigeze kuko urumva narabimenyaga kamyo muko ndwaye ibintu bituruka ku myuka mibi n'ibitero narabimenyaga nibuka ko igihe kimwe nize kubwira mukuru wanjye ndamubwira ariko ubundi Imana dusenga yemera ko ibi bintu bingeraho ubundi ibi ni ibiki umuntu w'umunyamwuka muzima reba ukuntu naheze mu buriri ibi ni ibiki byibuka arambwira ati ni Imana ningiye kuyiva arambwira ati hafi ati bivumbura ku nkono kabura atahubwo reka ngo uhuze n'umukozi w'Imana ajya gufasha gusengere nabonye ari umukozi w'Imana mwiza ndavuga nti nta kibazo mpuza nawe ampuza nawe Imana imuhereza umugisha uriya mugabo ni umugabo witwa Jean Dodeo mu majyaruguru yarampetse yarampetse kuko iyo byakomeraga naramuhamagaraga akansengera hakagira ibituza hakagira ibigabanuka hanyuma rero igihe cyo kubyara ariko hagataho nigeze kugira siriku imunda njya kwa muganga abantu b'abaturanyi banatangaza ko inda yavuyemo barabivuga baravuga ati yanda ya wa mudamu yavuyemo kuko bera ikintu bari bazi ko nagiye kwa muganga bimeze ariko ntiyari yavuye bivanga umuhungu wanjye baramubitse ariko ntiyari yavuye ya hanyuma rero igihe cyo kumubyara cyarageze igihe cyo kumubyara cyarageze mushiki w'umugabo aza mu rugo yari umuntu utwereka ko adukunze cyane ariko ari indyarya yaraje kugira ngo neza neza asohoze uwo mugambi abahanuzi bose b'inshuti zanjye twasenganaga urupfu bari bararubonye nanjye ubwanjye nari nararwiboneye urupfu ariko mbona ngo nciye ahantu ngo neza neza ngo mbona nari ngiye gupfa ngo mbona ndahambutse nari nabonye mpambuka ariko abandi bantu zibambwira ko babonye urupfu ariko ngo bari baratinye kubimbwira haleluya ntabwo tuzapfa gupfa ntabwo tuzapfa gupfa ahubwo tuzarama tubwira abantu imirimo uwiteka yakoze nararengaho mbwira ababyeyi ngo mujye mwizera imbaraga z'Imana zirahari zirahari ntibakagutera ubwoba ngo ajya gusaba uduti ngo ajya gusaba udukingo iki jya usenga Imana wize niba uzi kusenga ariko apana kubeshya apana kuzana ibintu by'imiteto senga koko ijambo ry'Imana avanga ubwo udakonje ntubire ngiye kukuruka gerageza rero ubire ubu umunyamashengesho w'umukristo koko ubimerita ubasha guhaguruka ukarwana na zambaraga ukazitsinda wambara imbaraga zo kunesha haleluya hanyuma rero ubwo neza neza igihe cyo kubyara kiragera umudamu rero aranze mu rugo naramukundaga nawe yanyirigaga ko nkunda cyane ko nawe yari umwadepere
numvaga ari umuntu duhuje imyemerere yanyihishemo kandi Imana nayo iranyemerera ntiyamumishurira imisha makuru umudamu rero no mu cyumba cyanjye yageragamo yari muri mukazi wanjye birumvikana kandi yanakundanaga na musaza we araza rero akihagera umudamu umugabo yaramuhamagaye amusaba ko yaza akamba hafi kuko igihe cyo kubyara cyegereje kumbe aje gusohoza cyangwa se kubungabunga neza umugambi wabo wo kumitana kunda ya kabiri rwose kunda ya kabiri ukorwa yuhari runanditse noneho rero ntangira nanone kugira za sirikwi munda ibibazo urumva rero umuntu agize ibibazo umwana ibibazo biri munda kandi ageze igihe cyo kubyara nta handi ajya ni kwa muganga kajyayo kababwira impinduka yagize none ababwira impinduka nagize akavuga ati uko byamera kose ubwo niba uri kuribwa mu nda gutyo bimeze gutyo ubwo igihe cyo kubyara kirageze bakampa ibitaro amaramo iminsi nageraga kwa muganga ubwo bigahita bihagarara abantu umugabo arasenga arahaguruka akajya gusenga mu magurupe ababwira ati umugore kubyara byaranze ko nageragayo bikanga bigahita bihagarara bikiba ndabyibuka umuhanuzi yigeze kumubwira yagiye gusenga arambwira ati rero umudamu wawe niba gusaba kumubaga ubyemere kuko njye nabonye abazimu bafunze umura burundu rero niba ntuvuge ngo Imana yambwiye ko azabyara neza niba gusaba kumubaga ubyemere urumva iyo umuhanuzi ajya kuvuga gutyo biba bikomeye hanyuma rero ariko Imana yo kabyara yo gaheka yari yarambwiye ko nzabyara kandi mbwira ko nzabyara umwana w'umuhungu yambwira ngo humura Samweli azavuka nubwo bimeze gutyo mpita numva ko ari umwana w'umuhungu hanyuma rero icyaje kuba rero ntago byari gushoboka ko nari kubyara wa mudamu akiri mu rugo kuko we numva naratahaga mu rugo iyo bansubizaga mu rugo nasubiragayo akongera akakora ibyo agomba gukora sasa noneho umuhanuzi ansanga ikabuye niho nari ndi ku bitaro kuri Centre de Sante arambwira ngo rero ikubona mu rugo uri kwinjira bagatega wasohoka wakandaje nicyo kintu kiri kuba uri kuva hano twagusengeye ariko hariya wahagera ibintu bigakomera arambwira rero niba ufite ahandi hantu wajya ukajya gutegereza randevu ya nyuma na ifite randevu ya nyuma ya kibagabaga genda ujyeyo uhagume ubwo umugabo yari afite akageto y'abagamo sonatibe niho twakoreraga icyo gihe arambwira ati noneho bariho ujya ndagenda njyayo ako kazu karashyuhaga ngubwa nabi ariko byagera n'ubundi mu gicuku bya bibazo bikaba bigakomera ariko nari maze kubimenyera ko ari izindi mbaraga ziri kubitera atari igihe cyo kubyara kigeze nari maze kubimenyera kubibamo ariko urumva ntago byari byoroshye hanyuma rero njya aho hantu ariko Imana yo kabyara yo gaheka ihita iteza undi mukozi w'Imana wajya guza kunsura nkirwaje uwo mwana mukuru arambwira ngo rero Imana ntegetse kujya gusengera amashengesho y'iminsi ibiri iwawe mu rugo. Yego. Imana yabintegetse ndaje ndabumbwira. Nta kibazo. Nta kibazo genda uje gusenga. Urumva? Aragenda ajya mu rugo asengera amashengesho y'iminsi ibiri. Urumva mu rugo hasigaye wa mwana mukuru, hasigara umukozi, hasigara na wa muramukazi wanjye. Hanyuma rero umusore yari umusore aragenda abwagenda yasenga nta kibazo arayasenga amashengesho y'iminsi ibiri uwo munsi wa kabiri yayashoje Imana ahise iteza ikibazo mu cyaro umugabo w'uriya mudamu wabaga mu rugo kurumva yari yaraharindiriye icyumweru cyararengaga cyangwa nyine yarahamaze iminsi ahita agenda kumurega ku rusengero aravuga ngo umugore wanjye yarantaye musaza we yamushakiye undi mugore kuko nararwaye nta ndwaza kandi amaze igihe ati none umugore wanjye ndamushaka ku itorero bahita bamuhamagara arambwira ati wowe genda ujye ugenda usange umugabo wawe muke muri ibibazo mufitanye arangije abimbwiye numva nanjye umwuka arambwiye ngo mubwira genda ahubwo yihuse arambwira nta kibazo genda arambwira oya sinshaka kugusiga rega ndagukunda sinasi gutabyaye numva umwuka aramata ngo mubwira agende nabubwira nti ho yagenda nta kibazo na mahoro genda nta rubanza ngufite mudamu aragenda yagiye kuwa gatatu kuwa gatanu njya kuri randevu yanjye ya nyuma hanyuma ya randevu ya nyuma yari yo guterwa ibise
ndagenda mbira dogiteri mbira ko naciye muri ekografi inshuro nyinshi mbira mubwira ko uruhinja ruzamuka rugashaka ko nasanzwe wampaye randevu ntawo waje mubwira ko uruhinja ruzamuka nkumva meze umwuka nkenda gupfa ndabimubwira ambwira ati noneho nta kibazo reka ibise tubigutere ko ndumva igihe cyo kubyara nari ndengejeho ibyumweru bibiri ku matariki nari mfite nuko arangije rero bise barabintera imana yo kabyara yo gaheka bampa kanini kamwe harakanini batanga bampa kamwe ariko kuko isaha y'imana yo gutabarwa kwanjye yari yageze uwo mudamu yari yamaze kugenda imana yanjye bya bise bihita bimfata komana imana ifite imbaraga narigeze ku rwego bambwira bati numvaga naraguwe nabi cyane ari urumva arinda nayitwaye ntaguwe neza none ngize no kugenda ndenzaho ndenzaho nibyo bibazo byose numvaga naramaze kwiheba kugeza ku rwego nabwiye umugabo si wanta cyane muri privé basi bakambaga nkabona ntandukanye n'uyu mwana nange numvaga gutandukana n'uwo mwana ari ikintu kidasanzwe ariko imana yo kabyara indinda kubagwa wa munsi ya tariki ibise biramfata ibise birihuta ariko Yesu we haleluya nabonye imbaraga z'Imana nabonye Imana nabonye imbaraga z'Imana ziri hejuru y'izanyabigi n'ikindi narazibonye bantu mukurikeza buri cya mwizera imbaraga z'Imana zirahari kandi zirakora kandi ziri hejuru y'izibarwanya ziri hejuru y'izabaroza wowe bana n'Imana neza gusa ibindi byihorere kuko Imana ifite ukuntu iri bubigenze kuri uwo munsi hari tariki 30 z'ukwa gatandatu umwana ibise kaka nini kamwe bampaye ahubwo muganga yarandebye ndebe ukuntu nje nigenza nemye nta n'ahantu handi bati maze niwumva bidakoze agashimiro ati ni uze nguha kandi kuko nabonaga nta kizera afite uyu mugore uje yigenza yemye biragenda gute ariko isaha y'Imana yari yageze mba ndabyaye mu minota mike cyane ndabyara mbyara neza cyakora mu gihe cyo kubyara umwana yashatse kuzamuka kwa kundi kuko urwo rupfu nari buzape rwo umuhanuzi yari yarumbwiye ko gahunda ari uko umwana azazamuka agaca hano agakubita hano nyine umutima ugaca niyo gahunda nagombaga gupfa rero bari kumbyaza dogiteri ndabyibuka kuko byamera kose umuntu ababara ariko narabibonye nabonye ko umwana igihe aho kumanuka ashatse kuzamuka ashatse kuza hano dogiteri ta ashyiraho amaboko gutya baramutangira imana rero imbyaza neza imbyaza umwana muzima najya nsenga Imana avana Imana ndashaka insinzi yabera izagaragara hari indirimbo ya Jehova yiriva ngo nabo narose insinzi yabera ni muhumu naravuga rero basi muri karitsiye bizagaragare ko uri Imana iri kumwe nanjye kandi bana nanjye ndashima Imana yuko nakiri uruhinja ruzima umuhungu mwiza yaje kuba mbega yakuze mu mezi nk'atatu gutyo mbega yagiye abigihungu cyiza cyiza ku buryo nanjye nabura vatenye wiza ku rwego wa mushiki w'umugabo yaje mu rugo hari umuzungu Imana yari yaduhuje nawe wari inshuti yacu aravuga ngo ari kuriya mwana ubona atari uriya muzungu kubera ukuntu umwana yari ameze arangije arambwe ariko ngo njye najyaga ndeba ngo iriya ndago nkabona izavamo akana kakamuga akana ngo kameze ukuntu Imana ni umuhungu mwiza rero mwiza anezeza umutima wanjye aho naho mba mbonye imbaraga z'Imana mba mbonye imbaraga z'Imana zibyaza atari uko batazinze ndetse bikomeye kuko umuhanuzi yari yarambwira ngo rero ibintu bakuzinze pe ntuzirirwe ujya no mu miti kuko imiti ntiyanakoraho ahubwo se agiserera usenga kuko umwuka wera w'Imana imbaraga z'Imana nizo zizakubyaza ya Imana rero irambyaza mbona imbaraga z'Imana no gukora kw'Imana Imana iranzirikana ya mashengesho nagiye nsenga numva ari ibintu bisanzwe niyo yandinza aho ngaho nicyo cyatumye Imana inyimana bakavuga batarapfa Imana iti ntabwo apfa muhundire rero duse nk'abasubikira ngaha iki gice ndabizi ubuhamya ufite ni bwinshi na nyuma y'ubuzima bwo kubyara n'ubundi buhamya bwakurikiyeho tuzakurikizaho igice cya kabiri byihuse ariko reka dusubikira ngaha abantu bafite umwanya wo gutekereza cyane kuri buno buhamya kandi bibatere gutekereza cyane ku mbaraga z'amasengesho ubwo ndavuga bashatse abagize amahirwe yo kushaka ariko kandi nanone ugize amahirwe ukamenya icyazatuma usenga wakirinda hakiri kare sinzi niba byumvikanye
ugize amahirwe ukamenya icyazatuma usenga wakirinda hakiri kare kugira ngo kitazagusengesha amasengesho adakenewe cyangwa adakwiriye. Ubu ntitwakwiriye gusenga Imana dushima Imana, twakwiriye gusenga Imana tuvuga imbaraga z'Imana, twakwiriye gusenga Imana tuyiramya tuyihimbaza, twakwiriye gusenga Imana tugirana ubusabane nayo. Ariko bitewe n'uko rimwe na rimwe hari ibyo tutirinda cyangwa se hari igihe tutumvira Imana, hari igihe twinjira mu bihe byo gusenga dutabaza Imana ngo iturengere mu isi, nyamara ayo masengesho tutakwiye kuyagira. Mama Teta iyo aza kumvira Imana mbere Imana yamubujije gushaka uriya mugabo, aya masengesho yose wasenze ntuba warayasenze. Ibyo wanyuzemo byose ntuba warabinyuzemo. Umutwaro, ibigeragezo byo gutwita uwo mwana, urugamba warwanye rungana gutyo nturwo wararurwanye, uvuga ngo niwe winjije mu bihe byo gusenga, nyamara wari kuba wakabaye warasenze ushima Imana, uragize Imana ibihe bya bizaza, yisaba umugisha wo mu isi, kandi uyisaba n'imbaraga kugira ngo ikurinde ukiri mu isi, ariko ibihe byose bimaze bimusenga kugira ngo Imana igutabare, igukure muri icyo kigeragezo. Rero abadukurikiye bataragera mu gihe cyo kuba ku rugo, nyaboneka ibi bintu mu bibere maso, kuko niyo mpamvu y'ubu buhamya. Ariko kandi abisanze muri ubuzima cyangwa se abisanze barashatse, namwe ibyo gusengera murabyumva. Reka rero nemere Mama Teta aduhe nimero ze, hanyuma tuze gusenga dusoza iki gice vuba. Ngaha turabagezeho igice cya kabiri. Murakoze cyane. Nimero yanjye ni 078 443 kabiri kane kane. Yo niyo nimero yanjye nkoresha kuri WhatsApp, umuntu yanampamagaraho nta kibazo. Kandi imbaraga z'Imana zirahari. Amen. Imana ishimwe. Ni karibu nisengesho rero. Uwiteka Imana igira neza, Imana yacu bwite, Imana ihambaye, turagushimiye ko wabanye natwe muri uyu mwanya tumaze. Byari ngombwa ko mvuga imbaraga zawe, kuko nizo niboneye, ntabwo arizo nasomye mu bitabo, ahubwo narazibonye. Kuba uyu munsi nkiriho ni uko wagiye ukuraho urupfu inshuro nyinshi, ukanabinyereka, ndagushima. Uwiteka Mana, nsengeye abakunzi ba Zaburi Nshya, kugira ngo umuntu wese uzumva buno buhamya azakuremo ibyo kumugirira umumaro, kandi Uwiteka urusheho kurengera urubyiruko, urusheho kubarinda, urusheho kubaho ubwenge bwinshi, urusheho kuba kukumvira, kugira ngo mwami batazahura n'ibintu bikomeye nk'ibyo nahuye nabyo, n'intambara zimeze nk'izo nahuye nazo. Meze urinde uru rubyiruko, urinde ababyeyi bubatse Mana bafite ibibazo nk'ibi, nabo barwanirire, uzabahe kugera ku ntsinzi mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze. Amen.